yeah. Tuyitezeho byinshi dore ko bafite imigambi ihamye. Twese hamwe nta kabuza tuzatsinda, yeah, yeah, yeah. Iryavuzwe riratashye abasore b'u Rwanda bahuje urugwiro. Iryavuzwe riratashye abasore b'u Rwanda bahuje urugwiro. Inama nimwe no guharanira impinduka mu banyarwanda. Inama nimwe no guharanira impinduka. Turabashuje kandi tubahaye ikaze banyarwandakazi, mwebwe mudukurikira mwese kuri radio televiziyo Umurindi, mwebwe mukomeza kudufasha mutugezaho ibitekerezo byanyu, mutugezaho amakuru aherereye aho muri, kandi mudufasha kugira ngo ibiganiro byacu bigere henshi hashoboka, kugira ngo abo bigeraho nabo bagire umuhate wo kutugezaho ibibera iwabo nabo aho baherereye. Uyu munsi rero tuganira turi Pretoria kuri iyi tariki ya 23 n'iz'ukwezi kukwakira umwaka wa 2025. Ngewe muri kumwe nitwa Claude Maria Bernardo Kayitare. Kuri uyu munsi tukaba tugarutse muri studio zacu kugira ngo twongere tuganire ku bibera mu Rwanda, ku bibera mu karere, ndetse by'umwihariko uyu munsi turaganira ku myaka 68 Perezida Paul Kagame yujuje. Imyaka 68 mu by'ukuri ingana n'iminsi 24,820. Ubwo ndavuga ibifasha imyaka 68 ukayikuba n'iminsi 365 igize umwaka. Cyokora nasobweho gatoya, ntabwo nakoze imibare mu masaha no mu minota no mu masegonda, ariko iyi mibare nayikoze ahanini kugira ngo nereke abanyarwanda ko mu minsi 24,820 Perezida Paul Kagame amaze avutse, amaze kwica cyangwa se amaze gufasha cyangwa se kuba icyitso cyangwa se gutegeka impfu z'abantu bakubye inshuro hafi 10 z'iminsi amaze kuri iyi si. Icyo kintu mu cyumva ni ukuvuga iminsi amaze ni 24,820, ariko amaze kwicisha abantu barenga miliyoni 10. Iki kintu abanyarwanda bakwiriye kukibazaho. Hari bya bindi umuntu avuga ati kuri uyu munsi mukuru w'iki niki turazirikana iki, turibuka iki, iyi sabukuru iratubwira iki? Ese iyi sabukuru iratubwira ko Kagame yakoreye iki abanyarwanda? Ese ibyo tubwira yakoreye abanyarwanda byiza, kuko nibyo byonyine azi kuvuga, ni nabyo byonyine yemera akariha abantu kugira ngo babivuge. Ibyo byiza hari aho byaba bihuriye n'ibibi byinshi yakoreye abanyarwanda. Ni ibihe byinshi kurusha ibindi. Reka mbabwire, nta muntu utagira icyiza mu buzima akorera abandi bantu. Nta muntu utagira icyiza mu buzima akorera societe. Hariho n'abanyarwanda bagera bakavuga bati nta muryango utagira ikigoryi. Ushobora kuba ari umuryango mwiza, yayindi mu kinyarwanda twita imiryango y'imfura. Ushobora kuba ari umuryango mwiza, wa muryango umenya babaye ukora ibiki, ariko somehow uko byagenda kose hashobora kubonekamo akantu katari keza abandi bantu batishimira. Ubihinduye rero ugasa n'ubicurikiranya kuri Kagame, ibyo ibibabaza abantu, bitera intimba abantu, ibyambura ubuzima abantu, nibyo byinshi kurusha ibyiza akoreye igihugu cy'u Rwanda kugeza muri iyi minsi muri iyi minsi 24,820 amaze kuri iyi si. Iyo haza kuba ku bandi twajyaga kuvuga tuti isabukuru nziza, ariko si isabukuru nziza kuyifuriza umuntu uvuga uti Nyagasana kongere indi myaka, Nyagasana kongere indi minsi yo kubaho. Ninde muntu wakwishimira ko Nyagasani yongerera abantu umubabaro, yongerera abantu izindi mfu, yongerera abantu izindi nzara n'amavunja? Ninde muntu wabyifuriza abanyarwanda? Dore mu by'ukuri rero imyaka 68 y'amavuko ya Perezida Paul Kagame isigiye u Rwanda n'akarere.
ndagira ngo mbanze mbabwire ko u Rwanda nyuma y'umujyi usa neza, ukuri, ubutabera n'ukwiyunga nyabyo ntabyo tubona. Abantu badukurikira, abantu batwumva, abavandimwe, inshuti n'abantu bose bashobora kuba bakurikirana kino kiganiro, nagira ngo mbanze mashimire byonyine kugira ngo mugerageze mwumve, kugira ngo mufate akanya kanyu mugerageze mwumve, muvuge muti u Rwanda rurava hehe rurajya hehe. Banyarwanda, abanyarwandakazi, hari igihe tujya tuvuga ngo mu minsi yashize hari ahantu twagiye gukora ikiganiro, noneho njyewe umuntu arambaza arambwira ati ibyiza we watuganirira ku mateka y'u Rwanda. Mu by'ukuri ntababeshye, naricaye ndareba ndayabura, kuko iyo nza kuvuga amateka y'u Rwanda nkurikije ayo nzi mu muryango wanjye nabo tugira icyo dupfana, hari abari kubabara bakavuga bati aratwibagiwe. Mwumva uko ibintu bimeze. Hari n'abandi nanone wenda undi bari guhagurutsa akavuga ati gira icyo tubwira ku mateka y'u Rwanda, nawe akagira icyo avuga wenda gishobora kunkomeretsa. Ariko ibyo byose tubiteranyije ni amateka yacu. Ese ahubwo ni ngombwa ko tuyigisha abantu uko nguko ameze? Tuvuga ngo abahutu barakoze, barahemutse, bisha abantu, bica miliyoni imwe mu minsi 100, sijui n'ibindi byose bagenda bavuga. Undi nawe agaturuka ku ruhande akavuga ati abatutsi baragakubwa n'umuruho, abatutsi baduhekesheje, badukoresheje shiku n'uburetwa n'ibiki byose imyaka 400 baragashira. Urabyumva? Umutwe nawe akaza akavuga ati twiberaga mu ishyamba, twihigira, dutunzwe no guhiga, twifitiye ubutaka bwacu, tudakeneye kubuhinga, ariko ntacyo bivuze, ariko baraje barabutwambura, dusigara mu kantu k'ubusabusa, ahantu umuntu abona ashyira akazu k'ibyatsi, ahasigaye akajya kwirirwa ajya gukura amabumba mu bishanga, akaza akabumba inkono, akaba ari icyo kimubeshaho, afite aho ashyira inzu nayo y'ibyatsi ya muviringo, adafite aho yubaka umusarane. Icyo kintu mu cyumve. Noneho rero wareba ugasanga hirya no hino, ugasanga mu by'ukuri abantu bamwe bagiye babangamira abandi, bandi nabo bagiye babangamira abandi. Ariko igisubizo ni iki? Igisubizo ni ukuvuga ngo biriya ko byakozwe n'abasogokuruza bacu, twebwe turi ahangaha uyu munsi, njyewe nawe tunganya imyaka cyangwa se abana tubyara, abuzukuru kuba bafite, ni ikihe kintu wababwira? Ni ikihe kintu cyakorwa? Ntabwo umuntu yakubwira ngo data yarahunze muri 59 cyangwa muri 60 cyangwa n'ibindi, aragenda, tugira ikibazo, tubabarira mu nkambi, wenda umubyeyi yitaba Imana nkuko byagenze kuri se wa Kagame, hanyuma tubaho nabi, tugeze igihe tujya mu muhanda, tugeze igihe tujya gucuruza amagi kuri bisi, tugeze igihe tujya gucuruza cyangwa se kuvunja inote z'inkorano, tugeze igihe dushakisha uburyo bwo kubaho, tugeze igihe twinjira mu ntambara zigiye zinyuranye, dukurira mu gisirikare, abandi baragiye muri za universite bakaza ari abadoktori cyangwa bakaza ari abaprofesa n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo. Noneho ngo ugaruke uzana uwo mujinya, icyo mu Kirundi bita kangonongono, uzana uwo mujinya, uza uvuga uti nanjye ndasya ntanzitse. Ibi bintu bigomba gucika. Twigarukire rero kucyo imyaka 68 yuriya mugabo abandi bita muzehe wabo, I will never say that, abandi bita muzehe wabo, noneho mu by'ukuri yakoreye iki abanyarwanda? Hari umuntu ushobora kukubwira ati muri Kigali hari amagorofa menshi. Nibyo ni ukuri, nanjye amagorofa ndizera ko hari ayo twajyaga tubona makeya byonyine, banakubwira bati aha naha hari etaje, ukumva ushaka kuzajya kureba uko imeze cyangwa se kuyijyamo kugira ngo urebe iyo umuntu ari hejuru, mu nzu yo hejuru, abari mu nzu yo hasi biba bimeze bite, cyangwa se umuntu azamuka akagera yate. Ndibuka giye nkanagira muri ascenseur bwa mbere, icyo abandi bita lift, hari kuri clinique ya CHK. Kuri clinique ya CHK umuntu yakanzeho, turazamuka, nasigaye ngenda ngwirirana ngwa ku rukuta rwa hano, ngwa ku rukuta rwa hariya, ihagaze numvisha umutima wari ugiye kumvamo. Ubwo ndimo ndavuga ahantu nari mfite imyaka igera hari nko ku 10 cyangwa 12 gutyo. Ibyo rero ni byiza cyane ko wenda amagorofa menshi yaje, hari n'abana batigeze babona amagorofa, ari abana bakaba barayibonye bakuze. Ariko se ayo magorofa
asaidiye bangahe, atunze bangahe. Iyo umuntu ageze mu mujyi wa Kigali koko abona ko hari igihugu cy'isuku yewe ngo n'umutekano, kubera ko abantu birirwa bazunguruka inzu z'abandi bikoreye ibibunda. Ikindi nababwira ku bantu bo mu gihe cya mbere ya 1994, cyangwa se reka wenda tuvuge tudakabije mbere ya 1990, twabonaga abasirikare batembera mu cyaro. Iyo bajyaga mu cyaro bazaga mu cyaro bambaye imyenda ya kaki iriho utuntu tw'amapeti yabo tw'ubururu n'umweru. Ibyo bintu murabyibuka. Iyo myenda ya kake niyo twababonaga bambaye. Ababashije kugera i Kigali twabonaga wenda nk'abari nko ku izamu cyangwa bafite ibindi bintu barimo gukora bambaye imyenda yabo y'icyatsi. Twatangiye kubona ibi byenda by'amabara bya gisirikare nyuma ya 1990, nyuma y'itariki ya mbere Ukwakira muri 1990. Niba hari uwo mbeshya ambeshyuze. Ubwo no kuvuga ngo mu Rwanda uyu munsi hari umutekano, aho ugera kuri buri nguni y'inzu ugasanga hari umusirikare wambaye imyenda y'intambara, afite n'imbunda imusumba mu by'ukuri iva ku rutugu ikagera ku birenge. Ahangaha wakwibaza uti ibyo byitwa umutekano cyangwa ni ikindi kintu? Isuku nayo bavuga mu mijyi igezweho ni isuku igaragara aho ngaho mu mijyi, ariko wareba inyuma y'ayo magorofa hari iki? Hari abaturage bicwa n'inzara, hari abaturage bicwa n'amavunja, hari abaturage barengana ijoro n'umunsi, basenyerwa utwabo ngo kubera ko amazu yabo adasa neza, yegeranye cyangwa se akingirije iyo miturirwa yabo. Hari abaturage basenyerwa kubera ko abanyamuryango ba FPR Inkotanyi cyangwa abakada cyangwa abandi bantu bahoze mu gisirikare bumva bashaka, bahindutse abashoramari, bumva bashaka kuhubaka amataje bakayasaruzamo amafaranga, abaturage bakoherezwa, abaciye bugufi bakoherezwa mu biturage, naho badashobora kubasha kwigurira inzu cyangwa se agasambu ngo babashe kubamo. Abo bagiriye impuhwe ni babandi bumva ngo babakoreye ngo imidugudu y'icyitegererezo, umuntu bakamufata yari afite inzu atuyemo n'umuryango we, afite n'imiryango 5 akodesha, imuha amafaranga, imwinjiriza amafaranga buri kwezi. Ayo mafaranga akaba ari yamufasha kujyana abana mu mashuri, akaba ari yamufasha kwishuriza za mitiweli zaciye ibintu, akaba ari yamufasha kwitunga no kugira irindi terambere. Iyo miryango yose bakayisuprima, bagasuprima na wundi yabagamo, bakamujyana mu mudugudu w'icyitegererezo, bakamuha, hari ibyo numvise ngo bitangwa ni chambrette, bakamuha wenda, reka tuvuge wenda inzu y'ibyumba 3 da, hejuru aho ngaho muri uwo muturirwa akawujyamo, ariko adafite amafaranga yo kwishyura amashanyarazi, adafite amafaranga yo kwishyura gaze, afite abana 4-5, bitoroshye kugira ngo bagabane ibyo byumba babahaye. Niho wasangaga bamwe bacana umuriro w'inkwi muri etaje. Ibyo byarabaye abanyarwandakazi murabizi. Aha rero umuntu akibaza ati ayo majyambere ni amajyambere yande, ninde uyungukiramo? Iyo suku y'igitangaza y'umujyi ni yande, ninde uyungukiramo? Uwo mutekano bavuga ni uwande, barinzi iki? Hari u Rwanda rutaboneka ku mafoto mu by'ukuri, rutaboneka ku mashusho y'amahoteli cyangwa inama z'abashoramari. Ni rwo Rwanda rw'ababaho mu cyaro, rw'abashonje, rw'abatinya kuvuga, kandi rw'abatabona icyizere cy'ejo habo hazaza. Ejo bundi nari ndimo nganira, ngira ngo ni mu cyumweru gishize, twari turimo tuganira n'umwana wari urangije kaminuza. Umwana yararangije kaminuza, arangije ibitangaza bita ngo ni A0. Ndabona nse shaho, urashaka gukora iki? Urashaka gukomeza kwiga cyangwa se urashaka gukorera amafaranga hanyuma ugafasha umukecuru wawe? Ko umukecuru wawe ni umuntu wagowe kuva kera, ndamuzi akora mu ngo z'abandi bantu, ariko yaje kugira amahirwe agira umwana byibura ugira icyo cyiciro cya kaminuza.
urumva ushaka utekereza gukora iki? Umwana ikintu yambwiye, yarambwiye ati rega nagasabye kubanza ngashaka akazi ngafasha mama wanjye, ariko akazi nikabaho abalisansiye bacuruza mituyu. Mituyu ni iki? Ni ukwicara muri wa mutaka wa MTN, ahasigaye bakajya baza bamubwira ngo barashaka amayinite, niko babyita. Ugasanga umuntu ari hariya arirwa ku zuba agurisha amayinite, kandi yararaga amajoro adasinziriye asoma ibitabo, yararaga amajoro adasinziriye yiruka imisozi ashaka abantu ngo bamufasha ngo kugira ngo akore za memoire azagende kudefanda, ariko bikarangira yisanze ku zuba aho ngaho ku muhanda. Ese ibyo nabyo ni iterambere? Nta terambere mbonamo. Kera twajyaga twumva umuntu w'umurisansiye, bari bake cyane. Twajyaga twumva umuntu w'umurisansiye tukumva ari umuntu ukomeye, nta kindi gisigaye gusa yakwitwa umurisansiye, uwo mwanya agahita ajya kuba profeseri. Abandi bakajya za Kigali yo bagakora mu mabanki, bagakora muri za ministeri, bagakora mu bintu bikomeye biri aho ngaho. Uyu munsi n'abafite izo za lisansi hari n'ababererekeye abitwa ko ari abakada cyangwa se abantu bo mu cyama, bakagenda bakicara aho ngaho bagakora, abandi bafite babarusha n'ubumenyi bakicara hasi. Icyo ni kimwe. Kuba mu cyama, kugira iyo wavuye, kugira n'ubwoko bwiza. Ubwoko bwiza ndavuga muri bwa bwoko butatu. Noneho ibyo byonyine bikaguhesha gusumba abandi, ukabona iyo mirimo myiza abandi bantu badashobora kubona. Hari ikindi kintu cyaje nyuma ya cya gihe, ibyo bise Merci Kagame, niba mubyibuka, ngira ngo hari mu myaka ya mbere, ntabwo nibuka hari ministre icyo gihe w'uburezi, iba ari Mudidi, iba ari Karemera, ntabwo mbyibuka neza, ariko muribuka ukuntu baje bakayora abantu bari bavuye mu nkambi, bijya nabyo byari bifite ikintu bisobanura, bakayora bakurikije umwana wo kwanda cyangwa se umwana warokotse. Umuntu akagira atya agaturumbuka, yaragarukiye mu mwaka wa kabiri, akavuga ati ngewe nenda kurangiza mu mwaka wa gatandatu, akagenda bakamwicaza mu mwaka wa gatandatu, kandi bakaba bafite inshingano zo kuzamusohora abonye diplome byanze bikunze. Ntabwo ari ku bwa Mudidi, kuko Mudidi yaje kwitwa ngira ngo niwe waje kwitwa Nyamuca muri Minisiteri y'Uburezi. Ntabwo mbyibuka neza, ntabwo ndi umwarimu, nta nubwo nize kwigisha. Noneho murumva icyo gihe abantu binjiyemo. Hagati aho ni nabyo nagiye mbabwira, hagiye hinjiramo n'abanyamurenge, bazaga bakakubwira bati ngiye mfite diplome y'ubwarimu, mfite n'iy'ubuganga, mfite n'iy'ubucamanza. Akaza agahitamo icyo ashaka gukora kubera ko yavuye ahantu runaka. Ibyo bintu byarabaye mu Rwanda. Ako gasumbane katurutse icyo gihe mu byibaze, ubu kagiye gukubita imyaka karangije imyaka 29. Aka gasumbane karangije imyaka 31 mu mbabarire, karangije imyaka 31. Abanyarwanda bazi neza. Noneho ibyo bikazamukiraho, muri bukahigeze kuza inkubiri z'abitwa bakada, barabanza babagira ba burugumesitiri, abandi barabajyana babagira ba IPG, abandi barabajyana babagira ba encadreur. Donc buri muntu wese baragenda bihereza imyanya. Byaje gukurikirwa na ya mashuri y'ikigoroba. Amashuri y'ikigoroba aya mbere nibuka yabanjije muri Saint Paul, murabyibuka, hari i Kigali, ariyo ya URK. Noneho baterura ba bantu bose bashakaga, barabazana babashyira muri ariya mashuri. Ndimo ndababwira isabukuru y'uno mugabo, mbabwira n'ibintu yazanye we n'ibimanuka bye. Babashyira muri aya mashuri. Bamaze kubashyira muri ayo mashuri, buri muntu wese yigaga ikigoroba afite umwanya umutegereje. Ndababwira ba Mitari, ndababwira ndabazi kuko narababonye. Aba bose baragiye biga ibyo bintu by'ikigoroba, baraza bicara hariya babibihanganye. Abo nibo basimbuye mu by'ukuri babandi bitwaga ko bagiye mu mashuri, bari bafite n'izo za lisansi zabonetse, abandi bakiri biranyagaforomo n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo. Ibi rero aka gasumbane mu by'ukuri
nako karagerekwa kuri ya minsi 24,820 uyu mugabo amaze mu buzima kuri iyi si. Aka gasumbane niko katumye mu by'ukuri abanyarwanda noneho bamwe biyanga. Ubundi sindifuza ko tuganira ku Rwanda nyarwo, ntabwo ari u Rwanda rwa politiki, ntabwo ari u Rwanda rwa propaganda, ahubwo ni urwa muntu. None se mwavuga ko umubyeyi w'igihugu uhagarariye abandi, intore zirusha intambwe, mwavuga ko ibi bintu byose bitamuhita imbere y'amaso? Ubuse umunyarwanda yihanikire amubwire ngo ntore zirusha intambwe, gira yubire nziza, niba ari yubire nziza, gira isabukuru nziza. Iterambere riri ku isura ariko ntabwo rijya rigera ku muturage. Iterambere ryo mu Rwanda riri mu mijyi, si ry'abaturage bose. Mu cyaro umuturage yirirwa mu murima w'ibishyimbo adafite ibyo kurya nijoro. Hari n'akandi kantu kitwa cyokora ejo nabonye itangazo, niba ari intuza, niba ari bya bindi nyine by'imbuga nkoranyambaga bya social media, nabonye ahantu bavuga ko noneho ubungubu umuturage yemerewe kugurisha. Niba ari ukuri mubimbwire nabyo aho ngaho muri commentaire, niba umuturage ngo yaba yemerewe kugurisha umusaruro we uko abyumva. Umenya hari za koperative z'inkeragutabara zazaga zikagura ibintu byose bakakujyanira mu mahunikiro, hanyuma bakakugurira kuri 5, wajya kubaguraho bakakugurisha kuri 500. Sinzi, nabonye berekana imifuka y'ibirayi bavuga ngo abantu noneho bemerewe kugurisha imisaruro yabo. Muzabimbwire niba ibyo bintu bikiriho. Umuturage yinjiza bike ariko agategekwa gutanga imisanzu n'imisoro itari mu mategeko birenze n'ibyo yinjiza. Muri buze kumbwira ngo nta muturage ugisora umusoro w'umubiri, ariko ibyo basora byose ni ugukama, bagakama nayo mu ihembe. Byonyine umuturage ukubitirwa cyangwa agafungirwa mitiweli, umuturage ukubitirwa cyangwa agafungirwa kutambara inkweto, adashobora kuzafodinga, adashobora kuzihahira. Iterambere ryagombye kubeshaho abaturage, ariko niryo ryabaye nk'ikirango cyo kwerekana imbere y'abashyitsi. Abaturage bo hasi bo baravuga bati kubatse imihanda ariko ntidufite icyo tuyikoresha, dufite amavuriro ariko nta miti, yewe nta nubwo twemerewe kuyinjiramo kubera ko tutarishye cya kindi cyitwa mituweli. Iyo ubukungu bw'igihugu bushingiye ku kwerekana isura, ntabwo butanga amahoro mu by'ukuri mu baturage. Iterambere nyaryo ntabwo ari izo nyubako, ni iterambere riri mu mutima no mu mutuzo, icyo bita peace of mind, kumva umuntu aguwe neza. Iryo niryo terambere. Gusubiza amaso inyuma tukirebera intambara z'inyuma y'amateka kugira ngo dusobanukirwe neza u Rwanda rw'uyu munsi, u Rwanda rwa Perezida Paul Kagame umaze iminsi 24,820 ubu uraye unywa champagne cyangwa se wiriwa nazinywa. Tugomba gusubiza amaso inyuma tukareba ku itariki ya 1 Ukwakira, igihe intambara yatangiraga. Iyo ntambara FPR Inkotanyi niyo yabaye isoko y'amahinduka yose ndetse n'imibabaro myinshi ku banyarwanda b'ingeri zose. Hari abantu bavuga ko mu by'ukuri iyo iyi ntambara itaba, hari benshi tutari kumenya vocabulaire yitwa jenoside. Uwo nabambeshya asoba anyomoze. Iyo intambara iya 1 Ukwakira itaza kuba, hari benshi tutari kumenya ikintu jenoside bisobanura.
jenoside yitwa ko yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ni icyaha gikomeye cy'indengakamere, ibyo ni ukuri, ntihakagire uyipfobya, nanjye ndabyemera, cyangwa se uyihakana, nanjye ndabyemera. Ariko nanone ntidushobora kuvuga ukuri ku Rwanda tutavuze n'abandi bose bishwe, barimo abahutu, barimo n'abatwa, cyangwa abandi batigeze bagirijwe. Ibi byose rero abanyarwanda n'abanyarwandakazi ni ibibazo uwo ari we wese uwo bari butumire kunywa kuri iyo champagne kwa Kagame yiziza imyaka 68 ya Kagame, ni ukuvuga iminsi 24,820 y'imibereho ye yose, yishe ibintu byinshi biruta iminsi amaze kuri iyi si, yishe ibintu byinshi biruta amasaha amaze kuri iyi si, ariko kurushaho yishe, yategetse kwica cyangwa se yicishije, abizi, abishaka cyangwa atabishaka, cyangwa atanabizi, yicishije abantu byibura bangana na 1/2 cy'iminsi amaze kuri iyi si. Kandi Kagame kwinjira mu by'ubuyobozi muri 1990 ibyo ari byo byose yari afite imyaka ingana na 1/2 cy'iyingiyi. Nagaho namwe ibyo bintu ni mu byumve. Reka ramvuge ni rwose Kagame nezerwa n'abawe, nabo wabashije gusigaza utakindaguye. Ariko rwose kuvuga ngo umuntu akwifurije isabukuru nziza nabambeshye. Reka twikomereze banyarwanda, abanyarwandakazi, turebe noneho ibibera muri Kongo. Hari abantu bise ngo ni intare za Sarambwe, ariko nyamara nituza kureba neza turasanga ko intare za Sarambwe ziza kuhashirira, dore ko amatwi ari mu rupfu atajya yumva. Ibifaransa byamaze kuba byinshi muri M23 AFC, aho amashumi ya RDF, ni ukuvuga amashumi ya Kagame n'ingabo ze mu ntambara yo kwica no gusahura Kongo, ubungubu ariyo yonyine noneho ari mu miborogo. Ndagira ngo mumbabarire, munyemerere duhere ku ijambo rya Corneille Nanga, aho harimo gutakira amahanga mu gihe amahanga yamaze guha rugari leta ya Kinshasa kugira ngo yivune umwanzi. Ibi ngibi byo guha rugari leta ya Kinshasa kugira ngo yivune umwanzi bishobora kuba wenda ari inkuru mwumvishe bushyashya, ndaza kuyigarukaho nituza kumva urundi rufaransa rw'undi munyekongo nawe uri muvuga ibijya gusa nibi. Reka tubanze twumve Corneille Nanga ubwe bwite. Ndimo ndamushakisha, aravuga mu rufaransa ruyunguruye, ariko mu by'ukuri banyarwanda, abanyarwandakazi, bigire ikintu bitubwira. Wone witwa Corneille Nanga, umusaza w'ibivi. Avec de profonds regrets, nous sommes obligés d'informer le peuple congolais. Les armes ont parlé là où Doha avait ordonné le silence. Les bombardements, les offensives, les attaques généralisées se sont multipliées sur tous les fronts. FARDC, FNDP, FDLR, Ouazalendo viennent d'ouvrir 3 grands axes de confrontation. Ndagira ngo nce muri makeya. Ati urwamo rw'induru rwaravuze, ati imitwe yariteranyije, yarakoranye, ariko kugeza ubu ngubu noneho bamaze gufungura inkingi 3 z'imirwano arizo agiye kuvuga. Axe 1. Dans les hauts plateaux d'Ouvira et Fizi, ils ont eux-mêmes annoncé la prise de la cité de Minembwe. Ati mu gace ka Fizi n'ahandi atavuze, aho ngo bamaze noneho kwemeza ko bafashe agace kose ka Minembwe. Axe 2. Luinja à Mwenga.
où ils annoncent la prise de la cité de Luinja et déclarent se diriger désormais vers Walungu et la ville de Bukavu. aho bita Mwinja bakavuga ko aho bahafashe ndetse bakaba barimo kwerekeza mu mujyi wa Bukavu. Iyo ni yindi nkingi ya kabiri y'imirwano. Axe 3 Walikale. Après la visite du gouverneur militaire du Nord Kivu, des hostilités ont été déclenchées dans l'objectif de prendre Walikale. Ati nyuma y'uruzinduko rw'umukuru w'igisirikare muri Kivu y'Amajyaruguru, ati ubwo ngubwo Walikale hatangiye intambara ici et d'ouvrir la voie vers la ville de Goma. Masisi na Uvira baho biyemeje noneho kwerekeza mu mujyi wa Goma. Avions de combat, des drones et plusieurs hommes des troupes, plus de 30 000 hommes. Ati indege z'intambara zirimo za drone. Ati hanyuma ibikundi by'abasirikare. Ati nk'igikundi kinini cyane kirengeje abantu ibihumbi 30, abasirikare ibihumbi 30 sont mis en contribution afin de réaliser cette sale besogne. Tshisekedi et son régime veulent ati bamaze kwishyira hamwe kugira ngo babashe kurangiza ubwo bugome cyangwa se uwo mushinga wabo wanduye. Arimo aravuga rero kuri Tshisekedi convaincre par les canons ceux qui refusent de discuter à la table. L'AFC 23 n'a pas choisi la guerre. L'AFC 23 dénonce et condamne ces attaques meurtrières. Ati Tshisekedi yamaze gufata umwanzuro wo gukomeza intambara. Ati nta na rimwe AFC M23 baba barahisemo intambara, atahubwo bo biyemeje kwerekana ibirimo gukorwa, ibyo bikorwa by'ubwicanyi birimo gukorwa. Personne ne parle et qu'aucune organisation de défense des droits de l'homme ne dénonce. À Doha, nous avons tendu la main, nous avons signé, nous avons cru à la force de la parole donnée. Ati twagerageje kubisobanura, ati tugerageza no kwitabira ibiganiro by'amahoro. Ati nk'idoha, ati twarambuye ikiganza cy'amahoro nka cya kindi Felix Antoine Tshisekedi yaramburiye Kagame, nacyo wenda turaza kubigeraho ukuntu yacyanze. Ati ariko ibyo byose twaragerageje, ariko wenyine aravuga ko ntacyo byatanze. L'AFC 23 réaffirme son attachement à la paix. L'AFC se tient prête politiquement pour porter la voix de la paix. Ati twebwe umutwe wacu wa AFC M23, ati twebwe icyo dushize imbere na amahoro. Ati kandi kugeza ubu ngubu turiteguye kugira ngo dukore ibyerekeza ku mahoro ibyo ari byo byose. Prête moralement pour supporter tous les sacrifices nécessaires. Ati turiteguye mu buryo bw'ibitekerezo kugira ngo tube twanatanga binashobotse ibitambo byose bishoboka. L'AFC M23 interpelle solennellement la médiation du Qatar. Ati AFC irimo iringinga ubuhuza bwa Qatar. L'Union africaine, les Nations unies, les partenaires bilatéraux et multilatéraux en affirmant que le blocage ne vient pas de l'Alliance Fleuve Congo. Ati turimo tuributsa abahuza, umuryango w'ubumwe bwa Afurika, umuryango w'abibumbye, tubabwira tuti uku kuzibira amahoro ntago birimo guturuka kuri AFC M23. Ati ntago birimo guturuka kuri AFC. Muriyumvira ko uyu mugabo mu by'ukuri arimo aravuga ko bakoze ibishoboka byose, ariko nta muntu n'umwe witaye ku bushake bwabo bwo kuzana
amahoro. Nari maze kubabwira ndiburira cyangwa se muri introduction ya yino ngingo ko muza mwebwe kwibonera ko mu by'ukuri amahanga yamaze guha rugari cyangwa se yamaze gufungurira amarembo leta ya Kinshasa ngo ikore ibyo ishaka byose, kubera ko ibyo bagerageje inyeshyamba zanze kubikurikiza. Inyeshyamba kandi kwanga kubikurikiza impamvu ntabwo ari iyindi, inyeshyamba kwanga kubikurikiza ni patro wazo, ni Kagame. Ntabwo inyeshyamba zanze gukurikiza cyangwa kujya mu biganiro cyangwa gusinya cyangwa kujya oya, ahubwo ibyo basinyira n'ibyo baganira n'ibyo banzura, buracya mu gitondo Kagame akababwira ati mukomeze umurego ndabashyigikiye. Ikiro nicyo kibazo gihari. Reka dukomeze twumve undi munyekongo noneho utwumvisha neza akanaduha n'ingero ko ibi tubona drone zitwika buri munsi ibirindiro by'inyeshyamba bariya bise ngo intare za Sarambwe, ariko ngiye mbona ari nk'isazi za Sarambwe, abitwa ko ari umutwe wa AFC M23, ariko a realite ni igisirikare cy'u Rwanda, ni ingufu za Kigali za RDF. Aha rero uyu ugiye gukurikiraho aradusobanurira mu by'ukuri ko ibyo kuganirwa byose byanyuzwemo kandi byarakozwe, ariko ntibirimo kujya mu bikorwa. Igihe rero bitarimo kujya mu bikorwa, ntabwo mutegereza cessez-le-feu ngo Donald Trump azahagarare hagati n'ifirimbi ahinduka umusifuzi ajya ahereza ikarita y'umutuku cyangwa ikarita y'umuhondo uwo ari we wese usohoye urusasu, cyangwa ajya ahereza ikarita y'umutuku cyangwa ikarita y'umuhondo uteruye sijui za zahabu cyangwa n'ibindi bintu n'ibindi za ressources miniere, amabuye y'agaciro yibwa muri Kongo cyangwa imbaho cyangwa n'ibindi bintu byose. Ahubwo noneho barabwiye batoke ubu ngubu rero biragaragara ko byose twabiganiriye, ahasigaye igihugu kiyobowe na leta ya Kinshasa. Niba kiyobowe na leta ya Kinshasa, reka tugifashe leta ya Kinshasa isubirane ubutegetsi bwayo. Leta ya Kinshasa izasubirana ubutegetsi bwayo gute? Ni ukuvuga ngo bya bindi bavuga ngo ngo ahanaha ngo batwitse abantu bari barahanaha, imiryango international ikabyamagana, ikagira ite, ibinyamakuru bikandika, bagahuruza za Al Jazeera, bagahuruza za BBC, bagahuruza Voix de l'Amérique, bagahuruza ibinyamakuru by'isi yose, abaaktiviste, ama organisation international n'imiryango ihuriweho n'ibihugu mu rwego mpuzamahanga cyangwa regional, bakavuga bati turamagana iki niki. Icyiza rero cy'iterambere, noneho drone ijya gutwika, ijya kurasa ahantu. Ntabwo drone yihanukira ngo igire gutya imishagize amasasu gusa, nako zina amasasu ni ibibombe, ni ibisasu. Drone ijya gukora ibyo ngibyo irabanza kwanza igafata amafoto, yamara gufata amafoto y'ahantu igiye n'ibyo igiye kuhakora, igatanga intangamugabo. Amafoto akabanza akajya muri filing, amafoto akabanza akinjira mu bubiko, bakavuga bati tugiye gutwika Warikare. None ubwo tugiye gutwika Warikare, dore uko byari bimeze, dore aho aba n'aba bari bahari, kandi precisement aba bari ahangaha ni intare za Sarambwe nk'uko biyise, aba bandi bari ahangaha ni FRDC, aba bandi bari ahangaha ni Wazalendo, abandi bari ahangaha ni Twirwaneho, abandi none tugiye gukura umwanda mu nzira. Twebwe rero ko twabonye amafoto aho turi burase ni hehe? Ni hahandi hari babandi batahakenewe, ariko amafoto akaba yamaze gutambuka mbere y'uko urusasu rusohoka. None se namwe ko mutekereza abanyarwandakazi, ejo bundi babwiraga ko uyu Corneille Nangaa wari urimo kwikunguta ahangaha yaguye muri ambuscade. Abasirikare be bari kumwe, bamwe bakicwa, abandi bagakomereka. We ntabwo tuzi icyamubayeho, nibanashaka no kukivuga, ariko nta nicyo tunakeneye, ahubwo biriya byari ukumwereka ngo itonde. Mu Kizuru hano baravuga ngo walala wasala.
nurindagira uranahapfira. Ibi nicyo bishaka gusobanura. Nagira ngo dukurikizeho ntavuze amagambo menshi, nagira ngo dukurikizeho undi munyekongo nawe utubwira ibibera muri Kongo, akanabyanaliza exactement, avuga ati inyeshyamba ntabwo zigifite ubushobozi bwo gukora ibyo zakoraga. Ubwo bushobozi bwari buhari muri cya gihe Kagame bari bakimurambitseho amaboko, muri cya gihe Kagame yarakivuna umuheha akongeza undi, muri cya gihe Kagame yaragifata ubutare yiba muri Kongo akabwohereza muri Union Européenne bakamwishyura, akabwohereza amasosiyete akomeye yo muri Amerika bakamwishyura. Ubu ntabwo ariko bikimeze, nta n'ukeneye ubutare bwe kuko Tshisekedi niwe nyirimari. Reka twumve uyu mugabo nawe agire icyo atubwira. Ndabashishikariza kumva, aratubwira nawe mu Gifaransa, ariko ndagerageza ngene ntoratoramo dukeya two kugira ngo mbabwire mwumve ko koko ubu ngubu ubundi ni nka kwa kundi bavuga ngo iki kintu iki niki cyarangije gahanti. Nord Kivu, panique et mouvement d'ambulance après le bombardement d'une position de l'AFC M23 et Kalembe. Interuro murayibona yanditse kuri ekran. Aravuga ati mu majyaruguru ya Kivu abantu imitima yabavuyemo, barimo barabona urujya n'uruza rwa ambulance, no kuvuga za modoka zitwara indembe. Buriya muri buze gusanga harimo n'izitwara n'abapfuye, ngo nyuma y'umuriri w'ibisasu kuri position cyangwa se ku birindiro by'umutwe w'inyeshyamba za AFC M23 ahitwa Ikalembe. Munimwe mureba mu ibara ry'umutuku hasi handitsemo ngo Tshisekedi reçoit le feu vert des USA et de la communauté internationale pour en finir avec les M23, RDF et FC. Ngo Tshisekedi yamaze kwakira uburenganzira bw'Amerika n'umuryango mpuzamahanga kugira ngo amare cyangwa se atsinsimure akureho burundu umutwe wa 23 RDF ndetse na AFC. Aha rero uyu mugabo numvishe bavuga ngo n'umupasiteri menya nawe hari bugere akabivuga. Uyu mugabo arabisobanura neza cyane. Beaucoup de gens nous ont posé la question de savoir, mais pasteur, où en est-on avec les deals avec les Américains? Ngo abantu benshi ngo bakunze kwibaza, ngo bandi bakamaza batari ko se pasiteri, ibyo twumvishe by'amasezerano y'abanyamerika bigereye hehe? Mwumva igisubizo? Les deals avec les Américains. Alors je vous explique comment les choses se passent. Ati muravuga ngo amasezerano n'abanyamerika, ati noneho nimutega amatwi mbabwira uko ibintu bigenda. En fait, en réalité, nous on n'est pas dans la politique, hein? On n'est pas dans les sièges de la présidence, mais nous vous faisons des analyses. Je vous ai toujours dit, ce que je vous fais c'est une analyse. C'est à vous de voir et de voir si peut-être ce que je dis ça correspond. Peut-être ça. Ati twebwe mu by'ukuri ntabwo turi muri politique, atariko ati tuba hariya tukareba ibintu twarangiza tukabikorera isesengura. Ati namwe n'umwanya wanyu wo kumva ibyo mbabwira niba bifitanye isano. Peut correspondre. Mais alors si vous me posez la question sur les deals, je vais vous expliquer ce qui se passe. En fait, les Américains ont dit clairement ceci à Félix Tshisekedi. Ati mu by'ukuri nimumbaza ibyerekeranye na deal cyangwa se n'amasezerano, ati ndaje mbabwire ikirimo kujya mbere. Ati mu by'ukuri, ati abanyamerika bamaze guhereza kariya gahenge kugashyira mu maboko ya Tshisekedi. Je vous dis ça après une analyse personnelle et vous allez vérifier. Je vais vous dire pour l'analyse. Les Américains ont dit ceci à Félix Tshisekedi. Bon, prouve-nous que tu es capable de libérer le territoire. Ati abanyamerika begereye Tshisekedi baramubwira bati rero aka gahenge tugashyize mu maboko yawe, we twereke ko ufite ububasha bwo kuba warengera igihugu cyawe. Nous te laissons le temps.
libère Goma, libère Bukavu et récupère tous ces territoires. Fini avec ces gens-là. ati twebwe tuguhaye umwanya ngaho bohora Goma bohora Bukavu hanyuma urangizanye n'abari abantu twebwe turagufunguriye. Nous avons compris les jeux qui se passent avec Kagame et les autres, nous avons compris. Maintenant, fais tout pour finir avec eux. Ati bati twarabyumvise twarakurikiranye ibikorwa bya Kagame n'abamufasha n'ibindi byose ariko noneho tuguhaye rugari ngaho rangizanya nabo niba ubishoboye. Donc, pour le moment, la communauté internationale a autorisé à Félix Tshisekedi de ne plus négocier, de terminer ça avec la guerre. Ati kugeza ubu ngubu nagira ngo mbabwire ko Tshisekedi yamaze guhabwa uruhushya rwo kudasubira kujya mu biganiro byo kuvuga ubusa ko ahubwo agomba kubirangiza n'intambara. Kandi iyi ntambara nk'uko nigeze kubabwira ntabwo aribyo pasiteri avuze, ariko iyi ntambara nk'uko nigeze kubabwira ni intambara Tshisekedi arimo kurwana ahondahonda inyeshyamba za M23, FC, RDF abahondahonda badashobora kumusubiza kubera ko yafunguriwe rugari. Turakomeza. C'est tout ce qui va se passer. Mais alors, on a donné à Félix une condition. Qu'il n'y ait pas de mort d'homme. Atariko Felix yahawe condition ni nko kuvuga iki, yahawe gasopo ko hatagomba kugira umuntu w'inzirakarengane ugwa muri biriya bintu. Qu'il n'y ait pas de mort d'homme. C'est-à-dire qu'il n'y ait pas de mort, qu'il n'y ait pas de raté. C'est pourquoi les drones, chaque fois que les drones sortent pour aller bombarder, il y a en quelque sorte, avant, pour éviter que la communauté internationale puisse crier partout, il y a en quelque sorte, les drones ont des images. Ils captent l'endroit qu'ils ont bombardé et toutes ces images sont envoyées dans toutes les ambassades. Nabyo bisho nababwiraka ati icyakozwe ni iki mubyibuke neza ubu buryo bw'ikoranabuhanga bari abazungu nibo banyirabwo nibo babutukoze nibo babuteguye yemwe n'izi ntambara nibo zungura tutagiye kwibeshya ariko noneho bo babwiye Tshisekedi bamuha gasopo baramubwira bati utavusha amaraso y'inzirakarengane. Icyo bagiye gukora ni iki rero, izi drone ziragenda zikabanza zigafata amashusho, we yanavuze ngo zigafata carte, zigafotora agace akarere, zamara gufotora zikabanza zikohereza amafoto. Ngiye nababwiye ko amafoto ubundi ajya mu cyo bita filing, ajya ahantu mu bubiko, ariko urumva ko ayo mafoto mu bubiko ry'akoranabuhanga rikora ku buryo amafoto agera kuri za ambasade zikomeye no kuri representation z'imiryango internationale, bakaba bazi ngo niba bagiye Kalembe. Aha Kalembe nta baturage b'abasivile bahiciwe, ahubwo hari position cyangwa se hari ibirindiro by'inyeshyamba, noneho bakabacucuma. Ce qui fait que, pour le moment, vous allez remarquer une chose. Depuis que les FARDC ont commencé à bombarder, la communauté internationale ne condamne pas. Doha, le Qatar ne condamne pas. Les États-Unis ne condamnent pas. Il n'y a aucune nation qui condamne. Oh non, nous regrettons beaucoup pour l'arrêter. Vous avez entendu une nation condamnée? On ne condamne. Ati niyo mpamvu mutajya mwumva na rimwe hari igihugu cyangwa umuryango mpuzamahanga wamagana iraswa ryakozwe na FRDC. Ati nta ambasade n'imwe irabivuga, Doha na muri Katari ntibarabivuga, muri Amerika ntibarabivuga, nta muryango n'umwe uravuga ngo tubabajwe nuko harashwe abantu mu gace akanaka kubera ko ntibikorwa. C'est un ordre qu'on a donné à Félix. Il termine avec ces gens. Extermine-le. Et moi, je vais vous dire, si ces gens ne quittent pas Goma, ils vont regretter toute leur vie. S'ils sont encore en train de compter sur la communauté internationale, sur Kagame, sur tout ça, s'ils ne quittent pas Goma d'eux-mêmes, ils ne fuient pas. Ati rero niyo mpamvu aba bantu izi nyeshyamba nizizakomeza gutekereza ko uko zitewe, uko amasasu arashwe, uko za bombardement zibaye,
bakomeza gutakamba nk'ibi ngibi. Colonel Nanga yararimo avuga mu kanya avuga ngo nous demandons à la communauté internationale, mu bifaransa biyunguruye bipfuye amaso, avuga nta iyo communauté internationale ntimwumva kubera ko leta ya Kinshasa iyobowe na Felix Antoine Tshisekedi yahawe ubwo bubasha kandi irimo irabikora. Uyu mupasiteri arongeraho, numvise avuga ko ari pasiteri, arongeraho akavuga ati ndagira ngo mbwire bariya abantu niba batagize vuba ngo bave muri iriya migi ya za Goma bagende, bibagirwe ibyo kuririra amahanga, bibagirwe ibyo kwirukanka inyuma ya Kagame, bibagirwe ibintu byose. Niba badashaka gushira ku icumu nibave muri iriya migi. Il seront exterminés sur place. Parce que c'est un ordre qu'on a donné à Félix. Il dit, nous t'avons écouté, nous avons attaqué. Alors, qu'est-ce qui se passe dans la communauté internationale? Quand la communauté internationale n'est pas d'accord avec une attaque, ils font beaucoup de bruit. Ils commencent à parler, non, nous regrettons, nous appelons au cessez-le-feu. Et maintenant, je vous pose la question. Vous avez vu la France appeler au cessez-le-feu? Vous avez vu les Qatar appeler au cessez-le-feu? Vous avez déjà entendu les États-Unis appeler au cessez-le-feu depuis que Félix a commencé à bombarder? Vous avez vu les Qatar appeler au cessez-le-feu? Ati ubundi ubusanzwe amahanga ahita avuza induru isaso ryavuze ngo rwose ngo tubabajwe n'abantu bishwana, tubabajwe n'ibi ngibi byangijwe, tubabajwe. Ati aho mwabereye, aho Felix yatangiriye, Felix Antoine Tshisekedi ni perezida wa Congo uyoboye ubutegetsi bwa Kinshasa, ati aho yatangiriye ibi bintu byo kumishagiza ibisaso, hari na rimwe mwigeze mwumva hari umuntu uvuga ngo rwose tubabajwe n'ibi byabaye? Ubufaransa mwigeze mwumva bivuga? Qatar mwigeze mwumva bivuga? Amerika mwigeze mwumva bivuga? Niba nta bandi bantu babivuga, muratekereza ko biterwa n'iki? Nuko Felix Antoine Tshisekedi yabiherewe uburenganzira. Non, il n'y a pas de cessez-le-feu. Aucun pays, c'est-à-dire Félix a reçu l'autorisation d'abattre l'arbre et même possible d'attaquer même Kagame. Ati nta gihugu na kimwe kibivuga. Ati cyo rero kikubwira ko Felix Antoine Tshisekedi yahawe uburenganzira bwo gukubita kiriya giti kinini akagikubita hasi. Ati nibiba na ngombwa azagenda asange Kagame aho aherereye, nibiba na ngombwa. La stratégie de l'armée était double. L'armée avait laissé au M23 d'entrer, de se prolonger même jusqu'à l'intérieur. Alors l'objectif c'était quoi? Quand ils prolongent vers l'intérieur, on coupe les contacts qui pouvaient permettre leur ravitaillement. Alors ils seront dans les déséquilibres. Et dans ces déséquilibres-là, on les attaque. C'est ce qu'on a fait. On les a laissés entrer. On les a... Ati noneho rero amayeri yakoreshejwe nayahe? Igisirikare cya leta Kinshasa cyafunguriye amayira, inyeshyamba zirinjira, izo ni M23 RDF FC, barinjira baragenda bagira hagati, bo bagenda bishimye bavuga bati on a conquis, twafashe ubutaka, twafashe uduce, baramagenda bamaze kugera hagati, barabazunguruka, bafunga inzira zose zashoboraga kubagezaho ibyo bakeneye, notama ibyagombaga koherezwa na Kagame. Nukuvuga inzira zose zagombaga kubafasha, haba kuboherereza ibyo bakeneye, haba no kujya kubafasha mu mirwano. Nukuvuga kubafasha kurwana. Nago byari bigishoboka. Aha rero ni strategy cyangwa se na mayeri igisirikare cyakoresheje cya leta ya Kongo kugira ngo inyeshyamba nizinjiramo hagati bazizunguruka, bazibuze gusohoka, babuze n'abinjira bagize ibyo babazaniye kuba byabageze. Avancer et puis directement poup, ils avaient déjà, par exemple à Walikale, ils avaient déjà commencé à transporter les marchandises, les armes de guerre et tout ça, et directement poup, on a coupé le pont. Et on a commencé à bombarder tout ce qu'ils avaient. Et c'est ce que l'armée est en train de faire pour le moment. On bombarde. Ati nanze urugero rwa Walikale, ati barabaretse barinjira, batunda ibikoresho byabo, batunda imbunda zabo n'ibitwaro byabo biremereye. Ati bamaze kubyinjizamo, bamaze kugera hagati, ati noneho barabafungirana. Ati hasigaye batangira kubamenaho amabombe barimo hagati, badashobora gusohoka, badashobora no kugira ikintu gituruka hanze ngo kibagereho. On tue, on détruit, on fait tout. L'ordre est déjà donné.
Félix, si tu dois mettre fin à cette guerre, nous te donnons l'ordre. Tu ati barabatwitse barabishe ati ibintu byose byarabakorewe bibi ati kubera ko Felix yahawe uruhushya rwo kugira ngo arangizanye na bariya bantu. mets fin, nous signons avec toi. Et c'est tout ce qui va se passer. Que les M23 ne rêvent pas pour dire que non, il y aura des négociations, il n'y aura pas. Que même les politiciens congolais qui se sont réunis à tout ça pour dire que non, Félix va fléchir, il ne fléchira plus. C'est fini. De cette histoire de dire que non, il y aura négociation ou bien il y aura quoi, il n'y en aura plus. C'est fini. C'est-à-dire, Reka babwire ndishimye arimo aravuga exactement ibintu numva narababwiye hari mu cyumweru cyashize ubwo Kabila yajyaga guteranya abapolitisiye bamwe b'inda nini akajya kubateranyiriza i Nairobi bagafungura cya kiryango cy'igicupuri kindi. Aha rero noneho ati ibyo ngibyo by'abanyapolitike barimo kwisuganya bavuga ngo reka twongere dushakishe ntabwo bikiriho kuko Felix Antoine Tshisekedi yahawe uburenganzira bwo kubarangiza. Ibi nibyo birimo gukorwa kandi ibi ngibi bizarangizwa n'imirwano, bizarangizwa n'intambara. Kigali mwibuke kanwa kabi witwa Nduhungirehe wo kwa Ngurube niwe wajyaga avuga ngo icyo tuzi cyo ngo ibibazo bya Kongo ntabwo bizarangizwa n'imirwano, bizarangizwa n'ibiganiro. Kujya mu biganiro bakajya kumeza. Ibiganiro byarabaye, uyu mugabo arimo arabibabwira, byaranarangiye. oublier l'histoire des négociations, oublier les négociations de Doha, oublier les négociations. En fait, pourquoi Félix a utilisé les négociations de Doha? C'était juste pour gagner le temps. Le temps d'organiser l'armée, le temps d'organiser alors. Ne vous en faites pas. Peut-être la M23 est en train de penser que non, on a bombardé les civils, on a bombardé ceci. Non, Félix est très malin. Qu'est-ce qu'il fait? Chaque fois qu'on bombarde un lieu, les drones qui est au-dessus bombardent l'endroit, ils bombardent comment est-ce qu'ils ont fait. Tout est filmé et on montre l'endroit, on montre les dégâts. Et toutes ces photos, ces images, avant que ça soit gardé à l'armée, soient envoyées dans toutes les ambassades. Ce qui fait que tout ce que le Félix est en train de faire, les ambassades connaissent très bien. Il n'y a personne qui est sous-informé. C'est nous, population, qui ne sommes pas sous-informés. Ce qui fait que tous ces gens qui sont là, les gens sont en train de penser, mais pourquoi Félix n'attaque pas Goma directement? On peut attaquer Goma directement, on n'est pas pressé. On extermine d'abord. Umva harimo ibintu bimwe arimo kugenda nyine asubiramo, ariko icyo arimo kuvuga icyarangije aravuga ati ariko se abantu benshi barimo kwibaza bati Felix agomba kuba nawe adashobotse kuki adahita yataka Goma vuba vuba ngo ibintu bive mu nzira. Ati ibyo ngibyo ntabwo ari byo bigamijwe, hari ibindi bikirimo gukorwa. L'effectif, c'est ce qu'on est en train de faire. On extermine l'effectif. Quand on va terminer l'effectif, on va exterminer les matériels. On est en train de détruire tous les matériaux de guerre qu'ils ont amenés au Congo. Et on connaît tout endroit où se trouvent les matériaux de guerre. Chaque jour ici, on est en train de trouver les endroits où ils ont caché des matériaux de guerre. On est en train de les détruire, de les détruire, de les détruire. Pourquoi? On ne veut plus cette fois-ci qu'on perde beaucoup de nos soldats. Parce que si eux ont des matériaux, ils ont des drones, ils ont tous les matériaux, ils ont des quartiers généraux, ils pourront avoir la facilité d'attaquer. On détruit d'abord tous les quartiers généraux. Quand ils vont se retrouver qu'ils sont sans défense, ça sera terrible. Maintenant, à l'heure actuelle, les Rwandais peuvent amener des secours, les renforts. Ça devient très difficile parce que toutes les caméras du monde sont en train d'observer. Il suffit... Ati ubungubu ikiriho barashaka kubanza kwica ubushobozi bwabo, bakica ibikoresho byabo, bafite ibyo bita quartier général, ibyo twitaga kije kera, noneho barabanza bakabishwanyaguza. Niyo u Rwanda rwagerageza kugira ibyo bazana nabyo ntabwo byabona uburyo bibageraho. Iyi strategy yo kushwanyaguza kwanza ibyangombwa byose bagomba kuzakoresha mu gihe cyo kurwana mbere yuko noneho bagenda bakataka ahandi, barabanza kubitsiratsiza bakabivana mu nzira. Iyo nayo ni strategy yindi. Seulement qu'il transporte un matériel qui t'a le Rwanda vers 6, tout est filmé et tout est montré dans toutes les ambassades. Et le Rwanda aura encore des problèmes. Ce qui fait que la guerre devient très compliquée. Pour le moment, on n'est pas pressé de prendre Bukavu. On n'est pas pressé de prendre Uvira. Qu'on extermine d'abord tous leurs matériaux de guerre. Ati nta kitwihutisha cyo kuba twafata Bukavu, nta kitwihutisha cyo kuba twafata Goma. Ati iki ubungubu ikigambiriwe ni ukugira ngo babanze batwike bamaririze ibikoresho byabo byose, yewe n'ibyo u Rwanda rwazana
nabyo ntibishobora kuhagera. Ikindi kandi uko biza biba bifatwa amafoto aba yoherezwa, amafoto aba akwirakwizwa, aho bigejejwe naho bigatwikwa. Noneho rero ahubwo biraza gushyira u Rwanda mu zindi ngorane, kuko ayo mafoto nayo arerekana uburyo byinjira n'uburyo biba bombardé. Quand les matériaux de guerre, les sites qu'ils avaient cachés des histoires sont en train d'être repérés chaque jour, partout ils s'étaient cachés, ils avaient déjà préparé un assaut terrible. Ils avaient déjà fait entrer beaucoup de matériaux de guerre. Il y a des traîtres parmi eux qui sont en train de signaler. Il y a des drones américains qui sont en train de signaler. Il y a des drones turcs, des drones, toutes sortes de drones. Il y a des mercenaires qui... Bon, en fait, je ne sais pas s'il y a des mercenaires. Je pense il ne manque pas parce que les gens qui nous aident à utiliser des drones. Actuellement, eux-mêmes, les M23 reconnaissent que même parmi les Ouazalendo, ils ont déjà des drones. Ils pensent que c'est le gouvernement qui les a donnés. Et pourtant, les drones de Ouazalendo, ce sont des drones qu'ils ont récupérés après la guerre. C'est-à-dire les Ouazalendo sont partis, ils sont partis se battre. Les M23 ont fouillé, ils ont laissé du matériel, ils ont laissé... Kugeza ubu ngubu ntabwo barimo kumva uko ibintu birimo gukorwa. Ati indege zirahari, ibyangombwa birahari, ati kugeza naho na Wazalendo nabo bafite za drone. Ikindi kandi izo za drone harimo nizo ubwabo bahunze barasigaza, hanyuma Wazalendo barazifata. Ati izo zose rero ziri ku kazi mu by'ukuri, zirimo zirakora kandi zirimo zirakoreshwa. Des drones, les Ouazalendo ont récupéré des drones. Et ils ont commencé à utiliser ces drones-là contre eux-mêmes. Et les M23 reconnaissent aujourd'hui que même les Ouazalendo commencent à avoir des armes sophistiquées. Mais ils ont oublié, par courte mémoire, que ceux qui avaient des armes sophistiquées, c'était eux. Reconnus même par Guterres. Donc pour le moment, je vais vous dire que le deal américain va avoir lieu pendant que Félix va terminer à récupérer Goma et Bukavu pour bientôt. Je pense. Ati icyo nababwira rero kugeza ubu ngubu nuko ayo masezerano iyo diri n'abanyamerika, numva ari nako bakunze kuyivuga, iyo diri cyangwa se ayo masezerano cyangwa se ubwo bwumvikane n'abanyamerika, abantu bose babazaga ngo byaheze hehe. Ati ibyo byose bizaza ari uko Tshisekedi amaze kugarura imijyi ya Goma na Bukavu. Ati ibyo ngibyo niko bizagenda, nta kindi, kuko yafunguriwe ubushobozi bwose bwo kugira ngo biriya abikore. Avant la fin de l'année, tout ça va se terminer. On Ati fait d'abord... mbere yuko umwaka urangira, ibyinshi muri ibi ngibi bizaba byarangiye. On est en train de détruire tous les matériaux qu'ils ont amenés au pays. On va détruire parce qu'on fait ça avec précision. Il ne faudra pas qu'il y ait mort d'hommes. On a perdu beaucoup d'hommes. Félix ne peut plus faire une erreur de bombarder par hasard. D'arriver quelque part, il a bombardé un hôpital, il a bombardé ceci, ça va faire beaucoup de bruit. Ce qui fait que tous les drones, quand ils vont bombarder, les images sont transmises dans toutes les ambassades. L'Amérique reçoit les images, tout ça, on voit que bon, c'est une guerre normale. Ils sont en train de détruire les ennemis, ils ne tuent pas les gens. Et c'est ça l'avantage de cette guerre maintenant. Ce qui fait que les M23 sont en train de pleurer. Maintenant, la troisième étape sera le ciblage. Reka mbanze mvuga kangaka yarageze ku cya gatatu, ariko reka mbanze mvuga kangaka ati kugeza ubu ngubu niyo mpamvu mubona ko inyeshyamba bafite 23 bahangayitse cyane. Ati kubera ko ubu ngubu ibintu birimo birakorwa muri gahunda kandi ku murongo. Perezida Felix Antoine Tshisekedi ntagishaka kumva ko hari abantu bapfa, twatakaje abantu benshi. Ati kindi kandi ntagishaka kumva ko ngo bakoze erreur, bakarasa ibitaro, bakarasa ibikorwa remezo runaka. Ubu ngubu ikirimo gukorwa nukureba aho umwanzi ari n'ibikoresho bye, akaba ariho haraswa, kandi amashusho yabyo arasigara, azaba ikimenyetso cy'intangamugabo. Des grandes personnalités du M23 à partir de Goma. On va commencer à les cibler, on va commencer à leur envoyer des drones. C'est-à-dire, quelqu'un est dans son bureau comme ça, on lui envoie une drone, le drone entre, il les tue. Et c'est... Ati rero noneho wagiye gukurikira icyo bita ciblage, ni ukuvuga gufata intego runaka. Ati nk'urugero umuntu akagenda akajya mu biro bye, ati tukaba tuzi ibiro bye aho biri, atakinjira yahagera, yamara kubigeramo drone igahita imuhitana. Ati umwe ku wundi. Ati ibyo ngibyo nicyo ubu ngubu tugiye kureba noneho abari hejuru, abari mu buyobozi bw'inyeshyamba M23 AFC. Ati ubu ngubu nicyo kigiye gukurikira. Comme ça que les choses vont se passer. C'est pourquoi on est en train de leur dire chaque jour que s'il y a moyen, qu'ils commencent déjà à quitter Goma, parce que ça sera très difficile, quitter Goma et Bukavu, parce que beaucoup de gens vont mourir, parfois ils ne vont pas comprendre comment ils vont mourir.
ati niyo mpamvu buri gihe dukomeza kubasaba ngo bagerageze bave muri Goma bave na Bukavu. Nanjye nakongeraho akandi kantu, niyo mpamvu muri ubu ngubu noneho murimo kumva hari n'abagenda bakihereza Wazalendo cyangwa bakihereza FRDC, kuko ubu butumwa burimo burasohoka, bamwe burabageraho kandi bakabisobanukirwa. Aha rero naho inyeshyamba nyine zo kumva bya biri nahoze mbabwira nti amatwi ari mu rupfu ntabwo yumva, ariko uko nguko niko biri. Et là, c'est quand on va affaiblir, on verra qu'on a tout affaibli. C'est alors qu'on va envoyer la force terrestre. C'est ça. Ati rero nituzamara kubona ko byose twabiciye intege, nibwo noneho tuzohereza abarwanira ku butaka bakagenda bakajya noneho gukora ibyo bagomba. En fait, la politique. Donc là, le président Félix Tshisekedi a reçu l'autorisation d'attaquer. Attaque maintenant. On t'a donné. Et vous n'allez apprendre, ni l'ONU, ni la France, ni aucune nation ne va dire que non, nous regrettons la montée des hostilités. Mais il n'y a aucune nation qui va encore condamner. C'est fini. Donc Félix a choisi le bon moment pour attaquer. Il a choisi sa raison pour attaquer. Il ne voulait pas attaquer où on le condamne, on dit non, toi tu es en train d'attaquer. Non, il n'a pas choisi ce moment-là. Il a attendu qu'il ait raison partout. Il a même tendu la main à Kagame. Tout le monde a remarqué que Kagame... Ati twagira ngo tubabwire ko mu by'ukuri Felix yaragerageje, yaritonze, yarategereje, ati yageze naho ahereza umukono Kagame aramubwira ati ko turabagaboretse tugahana ikiganza cy'amahoro ibi bintu bikarangira. Ati yarategereje, iki rero nicyo gihe kirageze. Mais ne veut pas de cette main. Alors on lui a dit bon, monsieur, tu as le feu vert, récupère ton pays. Et c'est ce qui se passe. Et c'est pourquoi j'ai dit aux Congolais, soyez armés de cet esprit. Nous pouvons dire par la foi, nous tous, nous pouvons déclarer que par la foi, cette année, nous allons fêter à Goma, nous allons fêter à Bukavu, sans les M23. Ati cyo rero nabwira abanyekongo atahasigaye, ati nitwitegure, ati kandi tugire icyizere, tugire kwizera muri twebwe, ati ku buryo ati ntatinya no kubabwira ko impera z'umwaka kurangiza uyu mwaka dushobora no kuzakorera iminsi mikuru igoma ni Bukavu, ati nta M23 iharangwa. Ati mugire rero icyo cyizere. Nous serons là avec nos Wazalendo, nous allons ériger un grand monument pour tous ceux qui sont morts dans cette guerre. Alors ça sera un centre de gloire et de joie. Le monde entier viendra, ils retrouveront une école de Wazalendo, ils retrouveront des tenues de Wazalendo, leurs photos, leurs images, ceux qui sont morts dans des guerres. On va les retrouver là. Ati rero icyo nababwira nuko ubu tugiye kuzazamura urwibutso rwiza Igoma, aho muzaza mugasanga amazina y'abitabye Imana baguye ku rugamba, muzaza mugasanga ibimenyetso bya Wazalendo, muzaza mugasanga ati byose ati abo bose tukabibukira hamwe, ati niko ibintu bigiye kuzagenda. Aha rero abanyarwandakazi, aka kantu nakajogoye ni minota 10, ntabwo ari ubusa, nakajogoye kugira ngo mwumve ko ibi bintu abantu benshi bavuga bati Felix Tshisekedi ile naifu, nuko nguko nyine ameze, nuko Kagame arimo arazamuka, Kagame arimo aramwicana abantu, ariko hagiye umuntu umbwira ni ryari muheruka Kagame kumva abumbura umunwa agira ikintu avuga? Ubu yaguye mu kantu, yarashobewe. Ikindi gisigaye, nanjye ndi umunyarwanda, uriya wavugaga ari umukongomani, nanjye ndabwira abanyarwanda nti banyarwanda, muratumira iki abana banyu bapfa ko mwumvishe uko ibintu bimeze? Muratumira iki abana banyu bapfa ko Kagame afite abasirikare 3 mu nzu, ko nta numwe arohereza aho ngaho, 2 n'undi wacyanze? Ibi ngibi banyarwandakazi ni bibabera isomo abanyekongo bamaze gufata umwanya wabo, abanyekongo bamaze guhitamo igikwiriye gukorwa. Dushimira cyane uyu musesenguzi w'umunyekongo, nta n'uwabura gushimira na Kirimvi uriya Corneille Nangaa, kuko Corneille Nangaa yivugiye mu by'ukuri ibyo nyine yumvaga ashaka, yerekanye amarira ye, hanyuma uyu mupasiteri nawe aza, Marezo Masina amenye izina rye, aza nawe atubwira uko ibintu bihagaze, abaye nk'utanga igisubizo. Hanyuma rero hari zimwe mu ngaruka mu by'ukuri z'intambara izingizi, nk'uko uyu mupasiteri yaramaze kubivuga, z'ubwiyahuzi bwa Kagame, aho yashoyemo nabo yashoyemo. Ku ikubitiro dufite uwitwa Colonel Gakufi urwariye mu bitaro by'i Kanombe. Amakuru atariho ivumbi yavuye muri RDF FC 23
twirwaneho na Red Tabara FNL Nzabampema nuko uwitwa Colonel Gakufi Japhet arwariye mu bitaro bikuru bya gisirikare i Kigali i Kanombe kandi akaba amerewe nabi. Ibi bikaba byaraturutse ko Colonel Gakufi yarasiwe muri Kivu y'Amajyepfo muri ambuscade cyangwa se ambush cyangwa se mu gico yatezwe na Wazalendo. Yarashwe amasasu 6, abiri yonyine abari yamufata mu kibero kubera ko yari yambaye nyine cya kindi kirinda amasasu icyo bita antibar cyangwa bulletproof. Ahatakariza rero ama escortier cyangwa se abarinzi be 4, hakomereka uwa 5 ndetse nawe bwite Colonel Japhet Bakufi akomereka ari uwa 6. Ubu rero mwibaze nyine Bakufi akaba arwariye mu bitaro by'Ikanombe kuko nta yindi lieu d'evacuation bashoboraga kubona. Hanyuma icya kabiri nuko inyeshyamba z'umutwe wa 23 RDF zasutsweho umuriro w'amasasu zigahunga zigasiga ibikoresho by'ikoranabuhanga bihanitse. Iyi nkuru cyo korayo twayibonye mu rurimi rw'ikirundi, munyihanganire ndayisoma mu kirundi. Ibikoresho muraza kubibona ku mafoto yewe n'uyu Colonel Gakufi Bakufi nawe muraza kumubona hariya ku mafoto ari ku gifuniko cy'iki kiganiro. Inyeshyamba rero zirutse kibona mpamaguru zisiga biriya bikoresho by'ikoranabuhanga bihambaye, aho ndabisoma mu kirundi kuko amakuru nayoherejwe mu kirundi, aho umuhari w'iterabwoba wa M23 RDF inyuma yo kuraswa bikomeye na drone za FRDC nabo bafatanyije muri teritwari ya Masisi Karembe, M23 RDF yahunze isiga itaye ibikoresho vyayo vyo mu buhinga bwa none bishinzwe kumviriza amajwi muri za ngendanwa, no kuvuga za telefone ngendanwa cyangwa za cellphone n'ibindi bikoresho bishinzwe gutumatuma na amakuru, no kuvuga ibindi bikoresho by'itumanaho. Ibi bikoresho ngo bikaba ari vyishira hamwe Mind Made WB Group yo mu gihugu cya Pologne. Ni ukuvuga byakozwe cyangwa se byahatanzwe n'iri shyirahamwe niba atari kompanyi yitwa Mind Made WB Group yo mu gihugu cya Pologne. Hanyuma uyu mugabo bitwandikiye mu kirundi aravuga ati vyinshi muri ibi bikoresho bikaba bifashishwa igihugu cha Ukraine. No kuvuga ibikoresho ubundi byavuye muri Pologne ariko bikaba bisanzwe bikoreshwa mu gihugu cya Ukraine. Muzi neza ko iri mu ntambara n'Uburusiya, iki gihugu nacyo kikaba cyarabihawe n'ibihugu by'Uburayi, no kuvuga bya Union Européenne mu kurwanya Uburusiya. Murumva rero izi ngero ebyiri, no kuvuga biriya bikoresho zinyeshyamba cyangwa intare za Sarambwe zataye, hanyuma nuriya mu Colonel Bakufi urwariye mu bitaro by'Ikanombe, ni bimwe mu bimenyetso byerekana ko zitamerewe neza. Nagira rero ngo mbasabe twihangane dusoreze kuri izi nkuru nyine, hanyuma muraza kubona ku gifuniko cy'iki kiganiro imiryango ya Kagame nyine yishimiye imyaka ya 68, no kuvuga iminsi 24,820, ariko igice kinini cyayo kikaba cyarabaye icyo kwica abanyarwanda n'abaturage bo mu karere, icyo gukuza intambara no gusahura ibihugu bituranye, kandi na n'ubu akaba atari yafasha hasi intwaro. Banyarwandakazi rero nagira ngo mbashimire ngo ahasigaye bajya kuvumbaza champagne kwa Kagame, mbifurize ibirori byiza, ariko mu by'ukuri uyu mugabo abanyarwanda bazamuvuga mu mateka. Mbashimira cyane Pretoria muri Afrika y'Epfo, ningiye Claude Maria Bernardo Kayitare dusanzwe tuganira, mbasigiye mbaragije amahoro y'Imana, ahasigaye duhure ku munsi w'ejo. Twese hamwe nta kabuza tuzatsinda.